hano hari umuntu wabajije ngo kubera iki umugore ashobora gufata umwanzuro wo kwima umugabo we. Ni akabazo keza, ni akabazo keza. Uyu muntu bamwita Devota, yarabajije ngo ni izihe mpamvu zituma umugore yafata umwanzuro wo kwima umugabo we. Nanjye ndibaza ngo ni iyihe mpamvu yatumye ubaza kino kibazo kandi numva uri umugore. Kigali bakoresheje telefone y'abagore. So ni ukuvuga ngo rero hari ikintu kimwe rero mutaramenya mwa bagabo mwe cyangwa se mwa bagore mwe. Ikintu cya mbere ugomba kubanza kumenya, umugore afata umwanzuro wo kukwima kubera impamvu runaka, sibyo? Ntabwo abagabo bose burya ariko ari abagabo bubahiriza inshingano zabo, ibyo mujye mubimenya. Hariho umugabo wifata agahera ku wa mbere ntacyo kimwe yakora, akigira mu kabari akiberayo, akibera muri gahunda ziwe zose, ariko umugore yamwaka nk'ayo guhaha akayamuha nk'uwujugunya, ntiyite ku mugore we. Hariho abagabo usanga baca inyuma abagore babo kandi bakanabibereka. Ibyo byose biri mu bintu bigenda bihindura umutima w'umuntu, inshuti zanjye. Kandi buriya mu buzima buriya abantu bajya bakinisha abagore buriya murasetsa. Reka njye nisekera, ahubwo ngiye buriya umugore ndamwubaha pe, nanjye ndi umugore ariko ndamwubaha. Umugore ndamwubaha, ntabwo umugore ajya akinishwa. Buriya ndagira ngo nkumenyeshe ngo niba ufite umugore ukorera ibintu nk'ibyo ngibyo akakwihanganira, ahubwo ni intwari. Uwo mugore uzamushimire, uwo mugore uzamushimire umubwire ati wa mugore uri intwari. Umuntu arifata akahemukira umugenzi we, akamukoresha ibyo ashaka byose, ariko akaba azi neza yuko byanga byakunda ashobora kugira gute, ashobora guhura n'ibibazo. Ariko buriya umugore, inshuti yanjye, niba uzi ko ibyo bintu utabyubahiriza, umenye yuko ari mu buryo bwo kuba yafata umwanzuro wo kuba yagira gute, yakwihorera. Hariho abagabo batita ku rugo rwabo. Iki gihe umugore yakwitaho ahereye ku ki? Kandi uko atita ku rugo rwe ugasanga ni uko atita ku bana. Buriya abantu dukururwa n'akantu gato. Hari ukuntu umugabo aba ateye nabi agataha ntiyite ku bana, akagenda akita ku bana bo ku ruhande, wenda baho umugore yagize gute, ugasanga nyine hanze ahafata neza, ariko yagera iwe bikamunanira. Ugasanga nyine iwe nyine ntabwo abaha keya, ariko yagera nko hanze mu baturanyi ugasanga ari gukinisha nk'abana baho, arimo arabasuhuza, ariko abibuka akabafata nk'imyanda. Ibyo rero bivuze ngo hari utuntu twinshi abagabo mugenda mukora bituma abagore bazinukwa. Umugore akazinukwa, umugore ukamuca inyuma mu baturanyi abireba. Uwo mugore se ubwo urumva wamubwira ngo hindukira, nanjye ntabwo wabibwira. Ntushobora, ubwo se waba uri kumbwira ibiki? Ugasanga umugabo aragiye aricaranye n'abandi bagore mu kabari mu mudugudu, bo baranywa, we warangiza ukaza ukajya guhaha ukamucaho ukamubona, ntiyanakubwira ati basi ibyo urafata kamwe, yarangiza yamara gutaha ati madamu hindukira. Ibyo se urumva atari agasuzuguro kaboze inyo? Ntabwo umugore yagukundira. Hari ibintu byinshi twe dukora, ariko twaza kureba tugasanga ibintu twakoze byatugizeho ingaruka, byatumye umuntu muri kumwe abiha. Kandi hari ikintu kimwe ndababwira ngo fondasiyo y'umuntu nicyo kintu cy'ingenzi. Iyo ufonze fondasiyo mbi, niba wowe waranyeretse ngo ngende umujura, ukaza iwanjye ukanyiba, ukaza iwanjye ukampemukira, biragoye cyane ko nshobora nyuma kuzambwira ko utakiba ngo binkundire. Kandi nzi ko nagiye ndambika udufaranga hasi udutwara, nagiye ngira ibishyimbo ukajya kugurisha, nagiye ngira mbese ibintu nk'ibyo. Biragoye cyane ko nshobora kwizera ko ibyo bintu utari kumbeshya wabihinduye. Ibyo rero iyo ugiye kubireba usanga bigoranye cyane ko umuntu ashobora kuba yakumva kandi cyangwa se yakumvikana n'umuntu mu gihe ibyo bintu byose bibaho. Niyo mpamvu rero abagabo badukurikira, mujye mugerageza mugire umutima wa kimuntu, apana umutima wa kinyamaswa. Ibyo utifuza ko mugenzi wawe yagukorera, ntukumve ko nawe wabikorera mugenzi wawe, kuko nubimukorera bizatuma agira gute, atekereza nabi. Namara gutekereza nabi uzatangira kwibaza ngo ese ni iki nakora? Kandi abagore bavoma hafi. Ikindi kintu gishobora gutuma umugore afata umwanzuro wo kukwima, ni uko ushobora kuba umupfubyi.
abagore tuzi ubwenge inshuti zanjye, tuzi ubwenge kwirirwa umutubatuba muzanira akajagari mu gitsina cyiwe, hari igihe abirambirwa akavuga ati tuzi n'ikindi, uyu mugabo ntazongera kuzanira akajagari mu gitsina cyanjye, akakureka akagufatira umwanzuro akavuga ati jyewe nagazongera kugira gute, ntagazongera kuza kwirirwa ntubatuba. Kandi koko hariho abagabo wagira ngo mu mutwe ntabwo buzuye, baba bameze gutyo, aza ukagira ngo yaraje kwifotoza cyangwa se kwigaragaza ko yahageze, aza ugasanga basi buriya n'umuntu wenda ushobora kuba atarongora iminota myinshi, ariko iyo minota mike by'uri ukumva ko yari ahari, ukumva ko hari ikintu yakoze, ariko umuntu azaba nta kintu na kimwe, nta munsi n'uyu wirira imwe aranabigukorera byibura ngo unarangize, nta hantu namwe akugeza. Uwo muntu iyo wowe wigeze kuba hari ikintu wakoze ukumva kiraryoshye, uwo muntu muca amazi hamwe hantu umufatira n'umwanzuro ukavuga ati jyewe uyu muntu ntabwo azongera na rimwe kunyinjirira mu buzima, ukamufatira umwanzuro wo kumwima. Ikindi kintu gishobora gutuma ufata umwanzuro ni hahandi muba mutari kumvikana mu bintu bijyanye n'ibyo mu rugo. Hari uburyo umugabo we avuga ati sheri wanjye reka tugurishe ino nzu tuzagure hariya ahantu wenda handi gutya na gutya, umugore akabyanga akakubwira ati wapi, ushobora kuyigurisha ukabura ahandi hantu ugura bitewe n'impamvu runaka, ibyo ngibyo byose warangiza ugasanga ntabwo muri kubyumva kimwe. Iyo mutari kubyumva kimwe havamo gushwana, intonganya, bikarangira buri wese arakariye mugenzi we. Icyo gihe afata umwanzuro akanga kuguha kugira ngo aguhime. Mbese ubundi twe twabahimisha iki? Usibye kubima nyine tukabima tukabacucura, ikindi kintu twakumarira ni igiki? Ntacyo. Tuba tugomba kukwima rero kugira ngo ubabare, agahinda kakwice, nuko ufata umwanzuro wo kuvuga ati basi byibura reka twiyunge. Ariko abagabo kenshi baba bazi yuko imyanzuro bafashe ariyo myiza. Hariho abagabo usanga bubaha abagore babo, ariko hakabaho n'abagabo usanga batubaha abagore babo, batumva inama z'abagore babo, batumva ko umugore yagira ijambo cyangwa se yamubwira ikintu kizima, akumva yuko nyine umugore ari mama wararaye, ari ibyo byarangiye. Ibyo rero ntabwo ari ibyo dushaka muri iyi viziyo. Turashaka kurwanya ubwo bujiji tuba twifitemo. Ntabwo mba mvuga we gusa, nanjye mba mbufite, wenda hari icyo wankosora, n'undi ari we wese. Reka turwanye ubujiji dufite muri twebwe, ahubwo noneho tube inararibonye kuri buri kintu cyose. Tugerageze basi byibura kubana neza n'abantu. Kubana neza n'abantu rero bizaturuka mu rugo rwawe. Imana ikomeze ibahe umugisha. Mubizi neza yuko rero tubakunda kandi duhora tubashakira ibyiza bikomoka kuri Nyagasani. Mukomeze kugira ingo nziza zizira intonganya, zizira kwimana, zizira ubugome ubwo ari bwo bwose. Bye.